Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende. Inyurwamo n'uyizi kandi yihanganye, afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo wahuriramo nabyo si bikeya. Iyi ni inzira y'umusaraba anyuramo. Icyo nifuza ni Cyusa, niwe nzi, niwe twaruhanye. Papa, ntunkoreho, no, ntunkoreho. Iribagiza. Papa, ntunkoreho. Ngayihangane nkubwire, sibyo? Byonyine kuba ndi kugusubiza utya, ndumva umutima uri kundya. Urabizi sinjya ngusuzugura. Ihangane utuze, ngayihangane utuze, ihangane utuze, sibyo? Ntunkoreho. Ihangane utuze. Ntunkoreho. Nta kundi twagomba Muri kunyica amagazi. Nta kindi twagombaga gukora. Ntabwo mushaka. Ese urifuza ko mbana n'umuntu tudakundana? Umugabo twakushakiye nawe ni umugabo usobanutse. Ntabwo Kandi mushaka, ntabwo mushaka, ntabwo mushaka, papa, ntabwo mushaka, ntabwo mushaka. What can I do, my God? Aragukunda kandi. Arankunda byaranzi. Ntabwo mushaka, ntabwo mushaka. Papa, ndakubwiza ukuri, kugira mbure Cyusa wankuraho uyu mutwe wanjye. Oya, wivuga gutyo, umukobwa wanjye, sibyo? Yes, reka nongere nguhe ikaze we dukomeza kugenda tubana umunsi ku munsi. Nitwa Banina, nijye tugenda tubana umunsi ku munsi. Nizere ko wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu bita Top Films. Ese wamenye neza yuko ahangaha ariho hemewe tugomba kujya tunyuriza ubusesenguzi bwa filime Inzira y'Umusaraba, ndetse namwe muyikunda muri mu bice bigiye bitandukanye? Mwanababwira ngo byaba byiza mutanze ibitekerezo. Urabona ino filime irimo irakwigisha iki muri ino minsi? Ese ni ikindi kihe kintu ubona barimo barakora kitameze neza? Ni ikihe kindi bakongeramo kugira ngo ibintu birusheho kugenda biba ubutamutamu? Nakubwira ngo rero kuri uno munsi twaje kuba tubona episode ya 47. Yari episode nziza, ubona ko abantu mwari mwishimiye, munategereje cyane. Ahubwo twavuga tuti byaba byiza iminota ikomeje ikiyongera. Yes, rero twaje kuba tubona uwo bita Cyusa bamuzanira Iribagiza ngo babane, ariko Cyusa ashaka kurwana cyane. Papa we ni umunyamahoro, ni umuntu uca bugufi. Aramubwira ati: "Sigaho wirwana, kurwana ntabwo ari umuco mwiza." Ku rundi ruhande, uwo bita Kanyana yaje kuba yishimira cyane ko Sylvie yamuzaniye amakuru y'uko Cyusa ashaka kuba yakitwarira Iribagiza bakajya kwibanira, dore ko aricyo kintu yifuje kuva kera. Wabana na Isimbi, ati: "Umwana aba akeneye kubona se, umwana aba akeneye kubona nyina. Rero urumva ko byakabaye byiza uramutse uje ugafata inshingano." Uwo bita Fabiola yari yabirakariyemo cyane, ubona yuko n'ibintu ubona ko bitari byoroshye. Top Films ni YouTube channel tuzajya tugenda tugaruka kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse kuri wowe ugenda uyikunda ukaduhereza ibitekerezo. Ni njyewe rero banyita Banina, ni njye tuzajya tubana, ndetse bizajya birushaho kugenda bimera neza uko bwije n'uko bukeye. Kuri uno munsi rero twaje kuba tubona 48, 48 nayo episode izaba irimo udushya twinshi, kubera ko tuzamenya ko nyuma y'uko uwo bita Iribagiza abwiwe ariya magambo, ni ikindi kihe kindi cyakurikiyeho, cyangwa ni iyihe yindi gahunda yaje kuba ifata umwanya? Reka ngushimire rero yuko ukomeza kugenda ubana natwe, kandi umunsi ku munsi tubona urukundo rwanyu ndetse no kwitanga gukomeye cyane. Uwo bita Papa Cyusa yaje kuba abuza Cyusa kuba hari ikintu kibi yakora, dore ko Cyusa yari ashatse kuba yakubita uwo bita Isimbi ndetse na Fabiola, ashaka kubasohora. Ndetse byaje kugorana. Uwo bita Rugema nawe ubwoba ni bwinshi cyane, avuga ati: "Ese uyu mwana w'umuhungu, musaza wa Iribageza, umunsi yatuvumbuye, umunsi yatumenye, bizagenda bite?" Rero reka kuri kano kanya mbanze nkubwire yuko tugiye kureba ibitekerezo byanyu bigiye bitandukanye, kandi ikiganiro ni iminota 5, ndetse tuba tugaruka kuri ino filime. Icyo usabwa ni ukuduhereza ibitekerezo. Urabibona gute? Ese urabyumva gute? Reka dusome nka comment y'uwitwa Akayezi Claudine, yanditse ati: "Ndishimye ko Iribagiza atangiye kubaza uriya muryango ibibazo, ba kamarade ko bari gutindana umuti, bakine bazane umuti. Ababibona nkanjye tubashe kuba twamenyana." Ikindi kandi, uwitwa Uwimana France yanditse ati: "Silive, Kanyana, Iribagiza, mwese ndabakunda cyane, ndabakunda cyane, I love you, ndabakunda. Ababakunda nkanjye nimunsigire like." Uwitwa Mukarugira Victor yanditse ati: "Abantu bafite amatsiko nkanjye yo kumenya musaza wa Iribagiza uwo ari we, tumenyane." Undi witwa Ishimwe Samuel yanditse ati: "Mukaba mubona yuko kamarade yoherejwe kuneka kwa Rugema, biba bizagenda bite mu rundi ruhande?" Reka rero ngushimire uwo tuba twagiye tubana. Ikiganiro ni iminota 5 y'inzira y'umusaraba. Nimba iba yagushimishije, nizere yuko biba bimeze neza cyane. Rero nitwa Banina, ni njyewe tugenda tubana umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo reka duhure no mu wundi mwanya, kandi ni byiza cyane.